Ndashimira Imana kubona nageze kuri iki gihembo kuko ni ibintu nakoreye cyane kandi ibintu nari nkeneye ariko ndashimira n'abakunzi ba Rayon Sports bakomeje kunora kugeza kugera kuri iki gihembo football ikintu cya mbere ni discipline no gukora cyane kuko na kindi gihari atari gukora no kwigenza neza discipline irenze bizavara nuko nzakora ariko ndizeye ko nzakora neza kandi bizamera neza birashoboka cyane intego y'umwaka ni igikombe kandi tuzagishaka n'abantu batatu yo kuri Musanze turayakeneye